Mutere agatebe rero mbabwire agastory kari bukurikirwe n'abantu bari hejuru y'imyaka 18 kuzamura. Ni story yambayeho njyewe ubwanjye, nanjye birantungura ku buryo n'umuntu mbitekerereje aba yumva ari ibintu bidasanzwe. Mwari mwumva umuntu ushobora gukora amateka akaba yarongorera umukobwa muri stade, match iri kuba, abantu bari gufana? Reka rero mutere agatebe mwiyumvire uburyo story yanjye yagenze. Nageze gutya nivira mu rugo, ubwo ngubwo nari ngiye kureba match ya Rayon na APR. Kabisa yari match imeze neza ku buryo rwose buri muntu wese, ari match wari uri mu mujyi wa Kigali, wabona abafana bari kwerekeza ku kibuga ukavuga uti: "Ntabwo iyi match ndi buyicikwe amatike," kuko rwose yageze aho ngaho aranashira, ashira mbere. Ni ukuvuga ngo rero njye navuye mu rugo, ni hano ku Ruyenzi, mfata akamodoka ndakandagira ndagenda, ngeze i Kigali kuri Stade Amahoro ndaparika, mva mu modoka. Ariko nkigera kuri Stade Amahoro mbona umurongo w'abantu benshi, abantu ni benshi, mbega kwinjira muri stade bari kubyigana, ibintu bimeze nabi. Noneho ubwo nanjye ndagenda njya ku murongo, ndahagarara nyine n'abandi bantonda inyuma bamwe, nanjye ubwo ngubwo hari abari bandi imbere, ariko imbere yanjye noneho mpabona umukobwa mwiza w'ikizungerezi wambaye akantu k'akamini. Uyu mukobwa rero w'ikizungerezi yari yambaye akamini, noneho mujya inyuma, urabona kwa kundi noneho abantu muri stade baba barimo basunikana, bansunika b'inyuma yanjye nkamukoraho. Noneho umukobwa namukoraho akumva hari ikintu kirimo kiramukoraho. Urumva nyine mu mugongo, nawe nyine umukobwa uba ubonye ukabona ni umukobwa wishimiye. Uko bagendaga bansunika, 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 niko nagendaga mukoraho. Rero ntangira kumva mu ipantaro rwose ntangira gushyukwa, reka tubivuge mu Kinyarwanda cya nyacyo, ntangira gushyukwa. Aha ubwo rero nkimara gutangira gushyukwa, umukobwa nyine uko barimo baradusunika turagenda twinjira muri stade, ubwo ngubwo ni nako nawe mukoraho agenda abyumva. Noneho agera aho bazajya bansunika, noneho we agahagarara, nkagenda ngo ba nkayimukubitaho akayumva, nkabona arahindukiye arandebye ngo: "Yesu we!" Nanjye nyine nkakomeza kugenda, dukomeza kugenda twicumacuma. Ubwo match yari igiye gutangira, ku bw'amahirwe turagenda tugera muri stade. Nari nambaye neza mu by'ukuri, nari nambaye agafusi k'umweru, nambaye agapantaro keza k'agakoboyi, nambaye tisheti nziza n'akagofero keza cyane. Ubwo ngubwo rero turagenda twicaye muri stade, ariko nyuma gato nari nambaye na jumper kuko hasaga nk'aho hari akabeho nyine, imvura igiye kugwa. Tugera kuri stade, turi muri stade mo imbere turicara. Umufana yari umufana, ariko akaba we ari gufana Rayon, ariko njyewe nafanaga APR, simbabeshye, nafanaga APR, we nyine ari ku ruhande rwa Rayon. Urumva nyine twari turi kuri côté zitandukanye. Ubwo ngubwo rero turicara, umufana arakubita aruzura kuri stade, abantu baba benshi kabisa ku buryo no kubona aho wicara byari bigoye, byari bigoye ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero umukobwa uko yazamukaga yongera amanuka, akajipo kakazamuka kakongera kakamanuka, nako ahindukira ndeba. Ariko mu by'ukuri nyabuneka uko byari bimeze kose n'umukobwa yari yankunze kabisa, kuko narabirebaga nanjye nkabona ko yanyishimiye. Buriya hari ukuntu ureba umukobwa mu maso ukabona ko yakwishimiye pe. Ubwo ngubwo rero umukobwa uko yazamukaga yongera yicara amanuka, nanjye nkabireba nkagumya kumurarikira, nkumva irari riranyishe. Natwe abasore murabizi, irari ryacu ntabwo rijya ryihishiye. Ubundi ukigira irari umukobwa, ako kanya ahita abona ko wamugiriye irari, ahita abibona. Buriya ntabwo turi nk'abakobwa, buriya abakobwa bo barabihisha, ariko twebwe abasore ubundi ukimugira irari direct ako kanya ahita abibona. Ubwo nawe nimba yabaye crush yawe, nawe agahita atangira kubikwereka. Ubwo ngubwo rero njye irari ryanjye ryarazamutse, umukobwa nawe atangira kuyibona. Amaze gutangira kuyibona, nawe irari rye rirazamuka kuko yari yankunze. By the way, ndi igisore cy'ibogari, mutambona ndimo ndavuga gutya, ndi bogari. Bashiri banjye, reka mbabwize ukuri, ndi bogari ku buryo buri mukobwa wese ushobora kumbona ashobora kunyifuza. Ubwo ngubwo rero, ubwo ngubwo umwana w'umukobwa. Imyanya igera aho ibura, noneho hari ukuntu imyanya yaburaga, noneho ugasanga turimo turasa nk'abagenda begerana. Noneho haza umugabo w'umusaza waje unakereye match rwose itangiye, araza amakekera muri stade, asanga aza ahantu twari twicaye, tubona nta kuko ahantu twari twicaye hari hicaye nyine, urabyumva, urubyiruko hari ukuntu tugenda twebwe tukicara nyine ahantu hacu ha twenyine, hari hicaye urubyiruko. Ubwo ngubwo rero muri uko kwicara k'urubyiruko, umusaza akihagera, ubwo ngubwo biba ngombwa yuko umukobwa aza akanyicaraho kuko yari yanankunze, noneho tugaha umusaza umwanya. Umukobwa araza, byarantunguye, nanjye mbona yicaye ku bibero, arambwira ati: "Sorry, tugomba guha uyu musaza umwanya akicara kuko ni umuntu mukuru, tujye twubaha abantu bakuru." Ubwo ngubwo rero umwana w'umukobwa duha umusaza umwanya anyicaraho, ariko uko yizunguza, agenda yizunguza, nawe yumva yuko namaze kugira gute, namaze gushyukwa. Uko agenda yizunguza nyine azamuka avuga ngo nyine umukinnyi, urabona ko umukinnyi agera kuri ballon, yacenga uwa mbere, yacenga uwa kabiri, agahita ahaguruka nyine akabyinagiraho, kuko yari yabonye ko n'igisore cy'ibogari nta n'ikibazo yari afite cy'uko yenda ashobora no kuza kuvunika amatako. Ariko uzi ko abakobwa mutagira isoni, nta nubwo muba mufite ko umusore murimo murikora ibyo bintu ashobora guturika amatako, cyangwa se ukaba wanamubyinaho ugasanga yenda nta n'agatege yifitiye, ugasanga yenda abigiriyemo ibibazo. Ubwo umukobwa atangira kumbyinaho, noneho akajipo ke, urumva uko yazamukaga, kuko yari yarambaye mini, ni nako akajipo ke kagiraga gute, kazamukaga kakongera kakamanuka. Ariko umukobwa uko anyicaraho akumva mu mubiri hari ukuntu we ku ruhande rwe biri guhinduka. Noneho nanjye mu mubiri wanjye, urumva abasore twari tujya twirahira, njye nari nanabiretse, nanabyihoreye, ubwo namaze kwishyukwira. Umwana w'umukobwa rero arabyumva, noneho hari aho yageze akajya anyicaraho, nkumva arimo aragenda anyonga gake gake anyonga, noneho mbona yataye wa murongo wo gufana, noneho atangira aho azajya yifanishwa asa noneho nk'unanyongera, akajya anyongera gake, nkumva arimo arayikozaho gake gake. Noneho umwana w'umukobwa namurebye nawe mbona yatuye, yajya ahindukira yandeba mu maso nkabona sinzi ukuntu ameze, nkabona yashyushye pe! Hari ukuntu ureba agakobwa ukabona katabuye, kashyushye, kameze neza. Ubwo ngubwo nta kindi kintu cyahise kiba, nanjye nahise ntangira kujya nimwinyamwinya kugira ngo ataza kumbona ko narangiye nashyukwe, ariko umukobwa aranga arabibona. Abakobwa bo muri Kigali rero nta n'isoni bagira. Ibintu umukobwa yankoreye rero hagati aho, nagiye kubona mbona arampindukiye, arandebye, arambwira ati: "Bro, utuye he?" Ndamubwira nti: "Njyewe ndi ntuye hano ku Ruyenzi hafi no kwa ba King James." Umukobwa arambwira ati: "Nyine nakwishimiye, uri umusore w'ibogari, uteye neza, buri mukobwa uwo ari we wese ashobora kukureba akakurarukira." Ndamubwira ati: "Thanks, ni byiza." Arambwira ati: "Wampa nimero yawe?" Ndamubwira ati: "Nta kibazo, ndaza kuyiguha." Aragumya arafana, ariko mu by'ukuri ubona yuko nawe yanyishimiye ku rwego rwo hejuru. Ubwo rero umwana w'umukobwa nyuma yo kunyishimira nyine, umupira, igitego cya mbere kijyamo, Rayon yahise idukubita igitego, kikimara kujyamo aba arasimbutse, arongera aramanuka, noneho yumva yari igiye kujyamo yambaye n'umwenda w'imbere, yari yambaye agasitiringi, nayo ntakabonye, biramucanga. Umukobwa yimwinyamwinya, nawe yumva ibintu byaryoshye, ariko abura uburyo ashobora kuza kubimbwiramo yenda ngo tuve aho twari turi, cyangwa se tugire ukundi kuntu tuza kubigenza match imaze kurangira. Umwana w'umukobwa rero ubwo ngubwo igitego cya mbere kigiyemo, yumva nyine ibintu byamukomeranye nawe, noneho acunga abantu bose twari twicaranye, abacunga ku jisho, ahita agira gutya agasitiringi yari yambaye agakubita ku ruhande. Murabona turiya tuntu bari bambaye, hari ukuntu ugira gutya ukagashyira ku ruhande tudahisha, tuba dutwikiriye nyine ku myanya ndangagitsina honyine, agashyira ku ruhande. Amaze kugashyira ku ruhande, noneho ubwo ngubwo arakomeza aranyonga, nanjye ubwo ndangije, urabizi, mpita nkuramo nyine, urabona ukuntu hari ukuntu ukuramo ugahita uzamura. Abasore ngira ngo murabizi, abagabo murabizi, buriya yenda abakobwa nk'ubu mushobora kuba mutabizi, kugira ngo umuntu ataza kuguma yicaye nyine ikintu kimubangamiye. Ubwo ngubwo maze gukuramo. gukuramo nyine, nanjye nzamura hejuru nyine, iguma ireba hejuru, kuko byari bimeze nabi mu ipantaro. Noneho nageze igihe n'amace, noneho njyewe ntazi n'ibiri kuba, nkajya numva gusa ngo ni koroneri, nkajya ndeba nkabona mbega hahandi ugeraho na match ntunayikurikire, wowe ukumva wibereye ahandi hantu. Ubwo ngubwo umukobwa kwa kundi nyine yagashyize ku ruhande, nanjye sinabimenye. Noneho aricara, mbona arandebye. Noneho ngiye kubona mbona afashe imboro yanjye, aba ayicometsemo, aba arayicariye. Noneho abantu bagomba kugira ngo turacyari kugira gute, turacyari gufana. Noneho akajya azamuka, yongera yicara, afana bati ooo. Noneho abantu bakagira ngo ni match yagize gute, yaryoshye. Naho umwana w'umukobwa rwose ibintu byamaze kuba tayari, yamaze kugeramo, akajya azamuka yongera amanuka, azamuka yongera amanuka, akanyongera, abantu bakagira ngo turimo turafana. Umwana w'umukobwa rwose ndamurongora, amanuka yongera azamuka, amanuka yongera azamuka. Umwana w'umukobwa iminota igera rwose, igice cya kabiri cyari cyamaze gutangira, ubwo twamaze no kuva mu gice cya mbere, bigera mu minota 40 na 75. Umwana w'umukobwa azamuka yongera amanuka, arimo anyongera, numva ibintu ari byiza, tutazi ahantu turi, ari kundeba. Noneho nkagira ubwoba, nkagira ngo abantu turi kumwe baraza guhita bagira gute, baraza guhita bavuga bati: "Aba bantu bari mu biki?" Cyangwa se uwo turi kumwe, mu bo turi kumwe hari uri bubibone. Ariko bitewe n'uburyo match yari yashyushye, bo bari barangariye match. Umwana w'umukobwa ubwo ngubwo arangije agakomeza anyongera, aranyongera, ibintu biraryoha, turenjoyinga. Mbega akomeza kuma, noneho akajya agera hano ataka. Noneho yataka, abo turi kumwe bo bakagira ngo ni match n'ubundi byashyushye nyine, ni bya bindi by'abakobwa. Nyamuneka biza kurangira umukobwa rero arangije, amaze kurangiza baguye agacuho, twarangirije rimwe, arangiza nanjye ndangije. Ubwo ngubwo abaguye agacuho nyine, amaze kugwa agacuho arangije arandeba. Abasore, abakobwa b'i Kigali nta n'isoni tugira. Noneho nanjye nari namaze kumwiyumvamo, nawe nta soni. Ubwo ngubwo turaganira, arambwira ati: "Byari byiza." Ndamubwira ati: "Ntari ni sawa." Ubwo ngubwo nari namaze no kumuha jumper yanjye, iyo yari yifuritse. Noneho ubwo ngubwo bimaze kurangira gutyo, ubwo match yari igeze no ku munota wa nyuma, nayo isa nk'igiye kurangira. Arangije ama contact ye, amanimero yiwe. Amaze kumpa nimero yiwe, arambwira ati: "Nyuma y'ibi byose tuze kuvugana." Noneho na jumper yanjye agira gute, arayitwara. Match ubwo imaze kurangira na jumper yanjye urumva nyine twahise dusohoka. Tumaze gusohoka ndamusezera, ndangije mfata akamodoka ndagenda, nawe afata akamoto aragenda, ariko dukomeza kugenda tuvugana, tukajya tuvugana, jumper yanjye arayitwara. Tugeze mu rugo twese turiseka, mana we, twasubiyemo story twese turiseka, ibintu byabaye, uburyo umukobwa yakoze ibintu akarangiza, nanjye nkarangiza, turiseka, mbega bibi bintu tubigira story. Noneho dutera story ukuntu jumper yanjye yayitwaye, ukuntu byari bimeze. Noneho turangize rwose duhita dupanga noneho kugira ngo umukobwa azagire gute, azanzanire jumper. Duhita tunikundanya nyine, arambwira ati: "Ndashaka kuza kukureba nanakuzaniye jumper yawe." Ndamubwira ati: "Nta kibazo, uzaze kundeba." Muha aderesi, mubwira mu rugo. Arangije ku munsi wo kuza kundeba, umwana w'umukobwa afata moto aza kundeba n'ubundi, araza. Noneho amaze kuza turongera turenjoyinga, turaganira ibintu byatubayeho, tubona ni ibintu twakoze, ibintu by'abasazi bidashobora gukorwa n'undi muntu uwo ari we wese. Ubwo ngubwo nyuma yo kubiganira nyine arongera arampa, amaze kumpa arambwira ati: "Bro, naragukunze." Ngayo nguko soko nikoreye umukobwa w'umuchéri kuri Sitade Amahoro, habaye match ziragahora zikina. Ewe, ubwo ngubwo rero bantu banjye, ubwo ndabizi mukeneye kumenya ese umukobwa mwarakomezanyije. Nimushaka indi episode tuzayibaha, ushobora gusanga tunabana, ntawamenya, ubu ngubu twarabaye abagabo n'abagore, ariko byari show. Reka tubashimire rero, murakoze cyane. Inkuru yanjye hari iyo di mutware ibyo ngibyo mutankuramo n'ibindi byinshi.